Uko imyaka igenda, telefone igenda yongerwamo imirimo ishobora gukora. Uretse guhamagara no kohereza ubutumwa bugufi SMS, ubu telefone yawe irafotora, yumvirwaho indirimbo, ireberwaho amafilime n'ibindi byinshi. Ibyo byose rero telefone ibikora yifashishije amaprogramu cyangwa se application zikora imirimo myinshi zitandukanye, ari byo bituma uryoherwa na telefone yawe ukumva utayirekura. Hari application rero ukwiye gutunga niba ukoresha smartphone by'umwihariko zikoresha Android. Izi application rero nizo naguteguriye ugomba kufite muri 2022. Mukunzi wa Jet TTY TV rero ikaze na none, niba utarakoze subscribe yabona iki nicyo gihe kugira ngo uyikande kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byiza tugenda tukugeza. Ku mwanya wa gatanu turasanga application yitwa Crap to Find. Crap to Find na application nziza yaje korohereza abantu bakunda kwibagirwa aho baturetse amatelefone yabo. Iki application ikora igufasha gushaka telefone yawe aho yabiri hose wayihibagiriwe. Iyo utazi aho wayiteretse wowe ukoma amashyi gusa, ubundi telefone yawe yabiri hafi igahita isona ukahita wumva aho iri. Ni ukuvuga ngo nyuma yo kuyimura cyangwa se nyuma yo kuyidownloadinga urayesitara, ubundi ikagusaba ko ukoma amashyi inshuro eshatu kugira ngo nuyakoma izabimenye. Ukayakoma ubundi wamara kuyakoma ikamenya ahantu waba wayiteretse ukahamenya maze ukajya kuyitora. Ku mwanya wa kane turasanga application yitwa Blue Mail. Blue Mail ni application nziza nshyashya ya Android ikoresha mu kwandikirana hakoreshejwe email. Itandukaniro n'izindi application nuko yo ushobora guhindura uko igaragara ugashyiramo ibyo ushaka, kandi ihuriza hamwe email zawe zose, zaba mail current, izo muri Yahoo, Gmail, Webmail n'izindi zose wazikoresha muri application imwe utarinze gutunga application nyinshi za email zigiye zitandukanye. Ku mwanya wa gatatu turahasanga application yitwa Snap Camera HDR. Iyi ni application rero yakataraboneka bakunda kwifotorezaho cyangwa bakunda gufata amafilime. Iyi application rero itandukanye n'izindi application za kamera kuko iyo ituma ufata amafoto meza ameze nka DCLR camera, ifite ama operations cyangwa se amahitamo menshi ubusanzwe utapfa kubonana andi ma application nka night mode. Ifite imbaraga ku buryo nijoro ufata ifoto nziza igaragara neza nta flash ukoresheje. Ikanagira na option ya sport ku buryo ushobora gufata ifoto y'umuntu cyangwa se ikintu kiri kwizunguza cyane cyangwa kigenda ikaza isa neza cyane bitandukanye n'izindi kamera. Igira na focus yo ku rwego rwiza ku buryo ufata ifoto y'ikintu ushaka icyo ari cyo cyose ntigihagarare neza. Iyi application rero hari iyo wabona ku buntu, hari niyo wabona wishyuye. Kuva uyu munsi rero nukoresha iyo application amafoto ufata azaba atandukanye cyane n'aya kera. Ku mwanya wa kabiri turahasanga application yitwa Photomate R3. Iyi ni application itanga itandukaniro n'andi ma application, ikora ibijyanye no gukoresha amafoto kuko ikora amafoto meza cyane, ariko inkuru ihari nziza nuko itaboneka ku buntu kuko kugira ngo uyikoreshe ugomba kuyigura, ariko indi nkuru nziza nuko itanga igihe cyo kuyikoresha ku buntu, bimwe byitwa free trial. Ukayishaka wayisanga Play Store rero ukayigerageza ukirebera ibyiza byayo. Ku mwanya wa gatanu turahasanga application yitwa Lula Camera na application igufasha gupima ibipimo by'ikintu runaka ukoresheje kamera ya telefone yawe. Ushobora kuba ufite ameza mu rugo ushaka kumenya uti aya meza afite uburebure bungana gute, iyi application yitwa Lula Camera cyangwa se Lula App iragufasha kumenya ibipimo by'aya meza, uburebure, ubugari ndetse n'ibindi. Mukunzi wa Jet TTY TV wakoze kubana nanjye, ndagushimiye cyane. Jet TTY TV, amahitamo meza.